Yes. Oya, ntabwo nayemera, ntabwo nayemera, ntibibaho. Oya, just at least 5 million. Oya, nawe umva nkubwire, Trezor, ntukajye ukora ubuntu bw'ubugoryi nk'ubwo ngubwo mu buzima bwanjye, ndabwanga. Shaka 5 million zonyine tu. Karebero, Nyanza, Kicukiro, hose ndahari. Weye mbwira, umunsi witeguye ni uwuhe? Ngenda gutama ibiceri byanjye. Mu buzima ntabwo umuntu umenyera mu buzima bwanjye. Weye mbwira, nangahe? Umupira w'agaciro, ndakubwira, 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 ndakubwira. Hello. Hey, Bite? Ni sawa. Witwa nde? Keira. Nitwa Kirenga. Harya mu rugo ni hehe? Okay. Mfite data wacu wo mu mujyi, ariko ko mbona nsa nkaho nkuzi. Hehe. Nka Gisimenti. Sometime hari ahantu njya nkunda kuhatemberera. Okay, nitwa Mike Kirenga. Okay, sibyo? Ushatse wanyita Hapiriyonera. Nkora amakomisiyoneri yo kurangisha amazu, ibibanza, ikongo nkorerayo, Belgium nkorerayo. None nta kuntu wamana telefone ya nomero yawe nkazakubwira igihe nzakuvugisha niba nta kibazo? Nta phone mfite, chéri wanjye. Ah, ndumva mu mutwe wanjye rwose unyagaje kabisa. Akumva mwana ufite akayobe keza rwose, mwana Yesu we. Niko harya mumbwiye yuko witwa nde? Nitwa Keira. Yesu we, ndumva umutima wanjye uruhutse rwose kumva Sure. ijwi Kayira. Ah, ndabona nawe uri umuhungu mwiza. Muremure. Uri mwiza rwose, chéri wanjye, ndabona rwose utemba itoto. Oh my God, uri mwiza rwose kabisa. Ingero. Yesu we, Yesu wubatse ko nkora ibintu nk'ibyo ngibyo koko kweri? Niko Yesu we, mwana we, uranyerera, umubiri wawe utemba itoto, mana yanjye we, Yesu we, ye baba we. Niko chéri, Ntagukunze ni ukuri mu by'ukuri. None Mbabura umbwire ijambo rimwe ryatuma umutima wanjye ubasha gusinzira. Nawe uri agahungu keza. Uri akabogazi. Yeah. That's all. Why not, kuki tutaba inshuti tukamenyana? Twaba inshuti, ntabirenze. Okay. None se sasa de waboneka? Meze ute? Meze neza. Amakuru. Meze neza? Yego, meze neza. Good boy. None se utuye hehe? I Kanombe. Uri kugenzwa n'iki muri uno muhanda? Nindi muri business. Mwerekane tujyana. Yego. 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 Nase unjyanye hehe? Nangiye kugutembereza. Ariko nkamwe mugiye? Yo, bikurebaho iki se aho tugiye? Aha ni mu kigo cy'abasirikare reka. Nese ninde wabikubajije? Nawe. None se gute ushyanuka nk'aho umuntu akubajije aho tugiye? Oya. So, Mumanuke babahe ba nyoko mugende. Aho utupeti tw'iyi minsi. Oya, babahe ba nyoko. Babe, urumva rurarwana ibigambo ruraruvuze. Wirakara, wirakara. Abana bashyanuka nk'umuntu yamukoramo Oya, ni akazi. umwana we, ni umwana we, murakara, wirakara, uraza kuza kumera neza, wirakara. Nanjye mana we, iyi gahunda yikunda kubishaka. Alo? Oh. Nese ngo mwe mumeze mute? Njye nanjye mba ndi mu ishyamba, dore nagoswe ndi aho ngaho, noneho sinzi ukuntu bizagenda. Ngaho mva nk'amakuru basi uba uri kumpa, none njyewe uzi ukuntu umeze? Wumve ngo noneho mana yanjye bamejeje hano mu ishyamba. Umva, ndi aho ngaho noneho sinzi n'igihe nzatahira. Urabizi nawe, wenda nubwo tuba twambaye kuno turi mu ishyamba twigize sérieux, ariko urabizi man, mba nkeneye n'icyana, umutipe mwiza ushinguye umeze ute. Noneho maze nk'amezi nk'atanu, hafi umwaka ugiye no gushira, andi mazi nk'atanu nzanayamaramo nta mwana sha. Kandi urabizi ko nawe urabizi igihe tumaze sha, aba ari ibisazi ndagaca. Noneho hari ukuntu nyine njya bazananyica, none afande azanyica. Hari ukuntu njya mbikora nkigira nk'agasureyi, wenda ntasukishije nk'utuntu, nkakuramo ingofero sha. Ahubwo dore mba ndi kugenda nacungacunga ngo ndebe ko atanambona, noneho sinanamukina. Noneho sha wabiretse ko nanjye numva ibintu byazamutse byageze kure, ko mba numva ubushagarira bwenda kunyica. Basi nk'uwanyereka nk'umwana watambuka aha ngaha nkishima basi. Erega natwe turi abantu, nubwo tuba turi mu mashyamba gutya turi kurinda igihugu turi abantu erega. Si twe ntabwo tuba dufite no kuba twagira se? Nawe ikibazo ndi kukubwira nawe nicyo uri kumbwira, nicyo kibazo. Sha sinjye uzarota mvuye muri rino shyamba ndagapfa kuko ndapfuye, sinakubeshya pe. Ishyamba niryo ryantunze gusa, nta bana mbona. Niyo mbonye bafande banjye mbabona ari bakuru, kandi nabo baba bari sérieux. Usiko noneho hari igihe mba nashaka man n'umwana, ariko nyine bitewe n'ukuntu tuba turi mu ishyamba n'igihe tuzamara, kandi ubizi ko nyine ntabwo nyine byabaho pe. Sha mba ndi gucungacunga ndeba hose, ahantu mba nihishe. Uzi ko gufata phone aba ari ibisazi se? Tuba tugomba kuvuga gake gake. Sha izuba riba ryatwishe twaje kwihisha mu biti, sha wajya ubyihorera. Ibaze noneho izuba rigufatanye n'ubushyuhe, nawe byibaze. Uzi ko iri shyamba mbere ryajyaga rizamo ibyana nyine, abatipe niyo mba nshaka kuvuga bameze neza, basi umuntu akazibuzurizaho akababwira nabi kugira ngo bahagarare babaganireho gake gake. Ariko uzi ko noneho nta n'umuntu ukiza we, yaba ari hatari. Beni, uretse gato, uretse gato, uretse gato. Muzano, muzano. Murava he? Muragiye mukagana he? Tugiye hano hepfo. Wajya hariya, jya hariya. Nkawe weri nkande wo kuza mu kigo cy'abasirikare ahangaha widegembya uko ushatse. Kuba ari ikigo cy'abasirikare se bivuga ko nta butembere bwakorerwamo? Ariko mukobwa dushira isoni, akantu nkawe k'agasivire gashira isoni. Mbese kuba uri umupolisi ukeka ko we wankanga? Ahangaha ntabwo ndi umupolisi we bro, banza urebe. Ibyo ntabwo binkanga. Akantu we ntabwo nagurana nawe, sibyo? Okay, genda tuvugane hariya, tuvugane hariya, uri hariya se we mbesire. Nkawe uraza unyikarago cyane n'ubundi bubi budashinga, uza mu kigo cy'abasirikare uje uri nk'ikirime ya uri afande uri nk'iki, wambaye gutyo n'ubwo bukanzu wagira ngo ni ubunuzi. Uje hano kumara iki? Uzi uri kuvugisha se? Wowe uri igiki? Ahubwo wowe uzi uri kuvugisha ko nta n'ubwenge ugira. Ko iminota 5 we waba ubuze. Sha vana ibyo ngo aka kantu ubundi benza nywere. Genda vuba. Guma ngo ndaje. Nice. Uri na phone si yarakwibye? Ni iyanjye, urakoze cyane afande. None se ko ufite ubwoba, ni ino mvura basi iri kugutera ubwoba? Ndabufite ngewe nyine abasirikare cyane rwose. Eh, ntukadutinye ku nkawe. Imana. Ntabwo watinya ikibazo. Ndabatinya n'ukuri kw'Imana. Ndabatinya rwose. Oya, ye ntukabatinye. Umusore mwiza nkawe utuje ntabwo yatinya abasirikare. None se ko ufite ubwoba?